ibihe byiza kuri wowe wese mukurikira Kigali News. Turagusuje kandi twifurije gukomeza kugubwa neza. Tunewe n'umwanya wo kubaha ikaze mu makuru yacu uyu munsi. Aya akaba ari amakuru yaranze umunsi, tubageza amakuru yavuzwe mu gihugu cy'u Rwanda, mu karere ndetse n'ahandi agiye atandukanye ku isi. Amakuru yacu uyu munsi akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Gicumbi humvikanye inkuru yateye abantu benshi agahinda, aho umwana w'imyaka 8 yishe murumuna we. Mu yandi makuru kandi, kuri ubu ngubu mu mujyi wa Kigali humvikanye inkuru mbi cyane, aho umugabo yishe umwana we Amonisi. Mu yandi makuru kandi turi bunyarukireho, kuri ubu ngubu mu karere ka Nyamasheke humvikanye impanuka ikomeye cyane, aho yateye benshi agahinda. Tubafitiye kandi n'amakuru yo hanze y'u Rwanda ndetse n'amakuru y'imyidagaduro, aho tugiye kuza tuyabagezaho ku buryo burambuye nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuba ikaze kuri mwese muduhe mutwereka ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi Kigali News ikomeje gukurikira akaba isoko y'amakuru yisewe hano mu Rwanda. Abayemenye kare baduteye mu maboko baregeye munsi ibiganiro cy'amakuru twagiye tubagezaho, maze bareba ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone, maze barakanda haje n'akazogera bagakandaho, maze babemeje ko bazahorana aba mbere kandi ko bazahorana na Kigali News ishakiro ry'amakuru yisewe hano mu Rwanda. Nawe rero ugeze hano bwa mbere cyangwa se utarakora subscribe ntayarenga, kuko hari munsi y'ano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ukaba wakanda, haza n'akazogero kakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzahora uwa mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahwema kubategurira. Munyemera amakuru yacu uyu munsi yaranze uyu munsi wo kuwa kabiri. Tuyaherekwe inkuru aho mu karere ka Gicumbi humvikanye inkuru incamugongo, amakuru mabi cyane, aho umwana w'imyaka 8 yishe murumuna we. Ibintu byateye abantu benshi agahinda ndetse abandi bagacika rondoguru kubera uburyo iyi nkuru yumvikanyemo. Umwana ufite imyaka 8 mu karere ka Gicumbi yishe umuvandimwe we w'imyaka 5 amukubise isuka umutwe kuri uyu wa 27 kwezi ugushyingo umwaka 2023. Ibi ngibi bikaba byabaye mu murenge wa Ruvune ku mugoroba kuri uyu wa mbere, aho umwana yaje kuba yicwa na mukuru we ariko akaza kumwica atabishaka, kuko nawe ari nk'impanuka yaje kuba yamugwirira. Umwana wapfuye ni umwana w'umuhungu, mu gihe uwamwishe ari umwana w'umukobwa wari ufite imyaka 8, maze akaza kwisanga yishe murumuna we wari ufite imyaka 5. Amakuru avuga ko abo bana bari barimo bakinisha isuka yo mu bwoko bwa majagu nyina yari avanye mu murima kuri uwo mugoroba, maze bikaza kurangira uyu nguyu ayiteruye maze akaza kwisanga ayikubise umuvandimwe we mu mutwe. Inkuru yateye benshi agahinda ndetse abandi bakavuga ko kuri ubu ngubu iyi nkuru ari incamugongo, ndetse bakavuga ko ubundi ibintu nk'ibi bitakwiye kuba bicyumvikana, kuko abana bagakwiye kujya barindwa ibikoresho nka biriya bishobora kuba byabagiraho ingaruka zirimo n'urupfu, dore ko kuri ubu ngubu haje kumvikana urupfu ruteye benshi agahinda. Mu gihe kandi ngo nyina yari ahugiye mu mirimo yo mu gikoni kuri uwo mugoroba, ndetse n'umugabo we ataratahe, nibwo ibyo byago byagwiriye uwo muryango, maze benshi bavuga ko urwo rugo rwagwiriwe n'ishyano rikomeye cyane, aho umwana yaje kuba yaterura iyo majagu maze akaza kwisanga yayishinze umuvandimwe mu mutwe, maze bikaza kurangira ahise yitaba Imana ako kanya. Inkuru yababaje abantu benshi cyane, ndetse abandi bakavuga ko kuri ubu ngubu uyu muryango ubonye ishyano cyangwa se ugwiriwe n'ibyago bikomeye cyane. Aya makuru kandi akaba yahamijwe n'umukozi ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Ruvune, akaba yitwa Yamuremye Innocent, yavuze ko kuri ubu ngubu bamenye aya makuru masaha ya saa moya z'ijoro kuri ya 27 kwezi ugushyingo 2023, maze bakihutira kuba bagira humvikanye iyo nkuru incamugongo, maze bagasanga iyo nkuru koko ariyo, ndetse akemeza ko kuri ubu ngubu abantu bagiye batandukanye iyo nkuru yabateye agahinda kubera uburyo iyo nkuru yumvikanyemo. Dore ko kuri ubu ngubu umwana yaje kuba yakwica mugenzi we atabigizemo uruhare, kuko bari barimo bakinisha isuka maze bakaza kwisanga umwe ashizemo umwuka, ariko kuri ubu ngubu hakaba hari ibintu
bimwe na bimwe byagiye bitangazwa aho uyu muyobozi yatangaje ko ababyeyi ndetse n'abandi bantu barera abana bakwiye kujya baba maso ndetse agakomeza yahanganisha umuryango wabuze uyu mwana ndetse akavuga ko iri ngiri ari isomo rikomeye aho umuryango wakwiye kujya wita ku bana babo ndetse bakabarinda ibikoresho bishobora kuba byabakomeretsa kandi bishobora kuba byaviramo no kuba bahatakariza ubuzima ibintu yakomeje agenda agarukaho ndetse akemeza ko ubu ngubu uyu muryango wacitse umugongo twerekeze kandi no mu karere ka Nyamasheke kuri ubu ngubu humvikanye impanuka iteye ubwoba yateye benshi agahinda aho moto yahiye maze irakongoka maze abari bayiriho barusimbuka rwari rwababonye ahagana saa munani n'iminota 50 z'igicamunsi cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 27 mu kwezi k'Ugushyingo nibwo moto mu bwoko bwa boxe 150 ifite plaque RE3333U yahiye maze irakunguka ariko kugwa amahirwe abari batwaye kuri iyo moto cyangwa se abari bari kuri iyo moto maze barusimbuka rwari rwabonye kuko baje kuba barusimbuka bakomeretse ariko ku buryo budakabije cyane ndetse kuri ubu ngubu bakaba bajyanywe ku bitaro maze bakavurwa maze bakaza gutaha nk'uko byagiye byemezwa n'abayobozi bagiye batandukanye ni moto yari itwawe n'umugabo kuri ubu ngubu ufite imyaka 37 akaba yitwa Ntawiga Jean Claude akaba afite imyaka 37 y'amavuko ndetse akaba yari ahetse Ndagijimana Fidele imyaka 32 y'amavuko bakaba bavaga mu murenge wa Kirimbi berekeza Ityazo mu murenge wa Kanjongo mu karere ka Nyamasheke maze baza gutungurwa n'uko babonye moto icumba umwotsi maze bakaza kuyisimbuka maze bakaza gusimbuka urupfu gutyo kandi rwari rwababonye ni moto kandi yafashwe n'inkongi y'umuriro igeze mu mudugudu wa Giseke akagari ka Muhororo mu murenge wa Kirimbi maze irashya irakongoka maze biza kurangira kuri ubu ngubu iyi moto ije kuba yashya igakongoka ndetse n'abari bayitwaye ikaza kubashyira mu maso kuko yaje gushya nabo bahibere ko bakaza kubura icyo bakora nkuko kandi byagiye bitangazwa n'abantu bagiye batandukanye ndetse n'abaturage bageze ahangaha bwa mbere umuturage wita Ngendahimana Alphonse wahageze iyo moto ikimara kuba yafatwa n'iyo nkongi y'umuriro ndetse kuri ubu ngubu akavuga ko abantu babiri bagendagaho kuri iyo moto ari abakozi babiri b'ikigo cyitwa Ayateke ishinzwe amazi mu murenge wa Kirimbi ndetse n'umurenge wa Gihombo ndetse n'umurenge wa Mahembe ndetse kuri ubu ngubu abo bagabo bakaba baje kurusimbuka rwari rwabonye kuko baje kuba bava kuri moto irimo kuba yagurumana ariko kubw'amahirwe bakaza kuyivaho ari bazima iyo nkongi kandi ngo yaturutse ku kuba hari icyuma cyaje kwikuba muri kaburimbo maze bikaza gutuma aho esanse biri hafunguka maze bikaza kurangira esanse imenetse kuri ibyo bishashi byagendaga bitaruka muri kaburimbo kubera icyo cyuma maze bikaza kurangira iyo moto ifashwe n'inkongi y'umuriro kuri ubu ngubu ibintu bikaba byatiye abantu benshi urujijo ndetse bamwe bagatangaza ko iyo atari yo mpamvu kuko hari abagiye batangaza izindi mpamvu zigiye zitandukanye uyu mutoje kandi Ngendahimana akaba agize ati kuri ubu ngubu abari bayiriho bakaba babonye irimo kuba yacumba umwotsi maze bakaza kuyisimbuka nubwo kuri ubu ngubu hari uwakomeretse hafi y'ijisho ariko bidakamije ndetse kuri ubu ngubu hari n'uwakomeretse mu nkokora ndetse no mu ivi ariko kuri ubu ngubu bakaba bajyanywe kwa muganga aho abaturage bahise baza gutabara ku gihe maze bajyana ku kigo nderabuzima cya Karenge ariko kubw'amahirwe kubera ko iyi moto itari yabatwitse kuko bayivuye yavuyeho ikirimo gucumba umwotsi maze bakaza kuba bavurwa maze bakaza gutaha mu ngo zabo umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Kirimbi Mukamugema Odette yemeje amakuru ndetse avuga ko moto yahiye igakongoka ariko kubw'amahirwe abagabo babiri bari bayiriho kuri ubu ngubu bakaba barimo kuvurirwa ku kigo nderabuzima cya Karenge bakaba kuri ubu ngubu ndetse banatashye ariko kubw'amahirwe abagabo bakaba baje kuba batoroka uru rupfu rwari rwabasamiye maze bikaza kurangira iyi moto ihiye yonyine ariko ikaba yaje gushya igakongoka kuko kuri ubu ngubu nta piyesi cyangwa se nta kintu na kimwe ushobora kuba wakura kuri iyi moto kuko yaje kuba yahinduka ifu
Uyu muyobozi kandi akaba yatangaje ko atamenye neza impamvu iriya moto yaba yaje gushya ndetse akavaho kuri ubu ngubu ataramenya niba iriya moto yari ya bariya bari bayitwaye cyangwa se ari ya bariya bagabo cyangwa se ari ya kompanyi bakorera, ariko kuri ubu ngubu akavuga ko iyo moto yaje kuba ishya igakunguka ndetse kuri ubu ngubu abagabo babiri bari bayiriho bakaba baje gusimbuka urupfu rwabonye. Kuri ubu ngubu bakaba bahawe ubutabazi bw'ibanze, bakaba barimo gufatira imiti mu rugo. Avuga ko kuri ubu ngubu ubwabo abo bagabo nta kintu bari babwira abayobozi ku cyaba cyateye iriya mpanuka nyirizina cyangwa se iriya nkongi y'umuriro nyirizina, ndetse kuri ubu ngubu bakavuga ko polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ryahise rihagera ku gihe. Aho kuri ubu ngubu ku buhanga bw'iyo polisi bakaba baje kuba bamenya icyateye iriya nkongi y'umuriro yateye benshi urujijo, maze bikaza kurangira moto ihiye igakongoka ndetse ba nyirayo barimo kuyirebera kuko bari bahagaze aho ngaho babuze icyo bakora. Uyu muyobozi kandi avuga ko kuri ubu ngubu iriya moto kuri ubu ngubu yaje kuba yashya igakongoka, ndetse agakomeza avuga ko kuri ubu ngubu hashobora kuba hari ibikoresho bimwe na bimwe bitari byujuje ubuziranenge cyangwa se batari babanje kugenzura neza niba koko ikinyabiziga cyabo nta kibazo gifite. Ariko kuri ubu ngubu akavuga ko ikibazo kuri ubu ngubu cyabereye isomo abantu bagiye batandukanye, ndetse agakomeza ashishikariza abatwara ibinyabiziga kujya babanza kugenzura ko nta kibazo ibinyabiziga byabo bifite mbere yo kuba bafata urugendo maze bakajya mu muhanda, kuko bishobora kuba byabagiraho ingaruka zigiye zitandukanye zirimo nk'urupfu. Niho kuri ubu ngubu aba bagabo baje kuba basimbuka urupfu kandi rwari rwabasamishye. Twerekeze no kuri aya makuru, aho kuri ubu ngubu abandi banyeshuri muri Sudani baje gukomereza amasomo yabo muri kaminuza y'u Rwanda nyuma y'ibibazo byinshi byagiye bigwirira aba banyeshuri, ndetse kuri ubu ngubu bakaba bashyitse mu gihugu cy'u Rwanda kuri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye. Itsinda ry'abanyeshuri bakomoka muri Sudani ryakiriwe kuri wa kabiri na kaminuza y'u Rwanda mu mujyi wa Huye, aho bagiye gukomereza amasomo yabo y'ubuganga nyuma y'uko muri iki gihugu hagiye humvikana ibibazo by'umutekano mukeya. Abanyeshuri bageze mu Rwanda bakaba bagomba gutangira umwaka wa mbere w'ubuganga muri kaminuza izwi nka University of Medical Science and Technology. Iri shami rikaba riherereye muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, aho benshi bakunze kwita i Butare. Abanyeshuri bakaba baje mu Rwanda kwakomereza amasomo yabo nyuma y'uko kaminuza yabo igabweho igitero n'abarwanyi, ndetse bakaza kuyigarura kuko kuri ubu ngubu baje kuba bayishingaho ibirindiro, ndetse kuri ubu ngubu bakaba baraje kwirukanwa ndetse bakanatatana cyane. Aba ngaba akaba ari bake cyane mu bigaga muri iyo kaminuza. Iki kandi kikaba kibaye icyiciro cya kabiri kuko hari abanyeshuri ba mbere bageze mu Rwanda mu ntangiriro z'ukwezi kwa munani, ndetse kuri ubu ngubu nabo bakaba bakomeje amasomo yabo nk'uko byagiye bitangazwa n'abayobozi bagiye batandukanye. Nk'uko byagiye bitangazwa kuri ubu ngubu n'abantu bagiye batandukanye, kuri ubu ngubu itsinda ry'abanyeshuri barenga 200 ryakiriwe kuri wa kabiri na kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, aho kuri ubu ngubu baje kwiga mu ishami ry'ubuganga rikorera mu mujyi wa Huye mu ntara y'Amajyepfo. Ni abanyeshuri kandi bavuye muri kaminuza yabigishaga by'ubuvuzi ya University of Medical Science and Technology, ndetse kuri ubu ngubu bakaba baje kuba bakomereza amasomo yabo mu Rwanda kubera ibibazo bigiye bitandukanye. Iyi kaminuza kandi ikaba yaramaze kwigarurirwa n'abarwanyi bayishinzeho ibirindiro nk'uko byagiye byemezwa n'abayobozi b'iyo kaminuza, kuko kuri ubu ngubu abarwanyi baje kuba bayifata ndetse kuri ubu ngubu bakaba barayishinzemo ibirindiro byabo. Kuva mu kwezi kwa kane iki gihugu cya Sudani kiri mu ntambara hagati y'abajenerali babiri, ndetse kuri ubu ngubu hakaba hakomeje imirwano igiye itandukanye, ndetse kuri ubu ngubu hakaba harimo kwibazwa ikizakorwa kugira ngo iyi mirwano ibe yahushwa, kuko kuri ubu ngubu nta mujenerali n'umwe urava ku izima kuko intambara igikomeje muri iki gihugu. Abanyeshuri kandi bakaba bagomba gutangira umwaka wa mbere ndetse bakazigira mu Rwanda hashingiye ku masezerano kaminuza y'igihugu cy'u Rwanda yagiranye n'iriya kaminuza yo mu gihugu cya Sudani. Abanyeshuri kandi bazigishwa n'abarimu biganjemo abari basanzwe babigisha iwabo, ndetse kaminuza y'u Rwanda ikaba igomba kubaha aho bigira gusa, uko nta kindi izahindura ku myigire yabo.
iri tsinda kare ry'abanyeshuri rije rikurikira irindi tsinda ryageze mu Rwanda mu ntangiriro z'ukwa munani ndetse kuri ubu ngubu hakaba abangaba bageze mu Rwanda mu kwa munani bagikomeje amasomo yabo abanyeshuri kandi bagera ku 1600 bari mu mwaka wa nyuma kuri ubu bageze mu Rwanda mu kwezi kwa munani kuri ubu bakaba bakomeje amasomo mu gihe biteganyijwe ko bagomba kumara amezi agera ku 8 mu gihugu cy'u Rwanda barimo bitegura kuba basoza amasomo yabo byari biteganyijwe ko kaminuza y'u Rwanda ibafasha kubaha aho bakomereza umwuga aho byari biteganyijwe ko kaminuza y'u Rwanda igomba kuba yabahereza aho bagomba kwimenyereza umwuga wabo ndetse naho bagomba kuba bakorera imyiteguro yabo yo kuba basoza amasomo yabo kugira ngo bazasubire mu gihugu cyabo ari intiti nyuma kandi yo kurangiza amasomo abanyeshuri bagomba gusubira mu gihugu cyabo kuko kuri ubu ngubu ndetse kuri ubu ngubu n'abishoboye bakaba basabwa kukuba cyangwa bakaba bishoboka ko bagerageza amahirwe yabo mu gihugu cy'u Rwanda maze bakareba ko bahabona akazi maze bakaba bakwiturira no mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se bakaba bakorera mu gihugu cy'u Rwanda ubwo abanyeshuri ba mbere bageraga mu Rwanda umuyobozi wungirije w'iriya kaminuza Mohamed Media akaba yaravuze ko kaminuza yabo yasabye y'u Rwanda kuko kuri ubu ngubu inyubako zayo zigaruriwe n'abarwanyi bahinduye ibirindiro byabo maze bakanga ko abana bakiriya gihugu bata amashuri ndetse bakaza kuba bakorana n'igihugu cy'u Rwanda yavuze ko kandi abanyeshuri b'iyi kaminuza batatanye kubera intambara ndetse bamwe bakaba batarabona amahirwe yo kuba bakomeza amashuri yabo nk'uko byatangajwe n'uriya muyobozi kundi ruhande kandi ku ruhande rw'u Rwanda kaminuza y'igihugu kuri ubu ngubu bivuga ko yemereye kwakira bari abanyeshuri mu rwego rw'ubutabazi kugira ngo barebe ko bari abanyeshuri nabo bazakomeza amasomo yabo ndetse ikaba itangaza ko ntacyo izahindura ku masomo yabo ndetse igakomeza ivuga ko kuri ubu ngubu ibintu bizajya mu buryo maze igakomeza itangaza ko kuri ubu ibintu bigomba kuba bizagenda neza twerekeze no kuri aya makuru tugiye kwerekeza hanze y'u Rwanda kuri ubu abasaga 500 bamaze guhitanwa n'ubushita ikibazo gikomeje kuba ingutu mu gihugu cya Congo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima w'OMS rihangayikishijwe n'indwara y'ubushita bw'ingunge bwibasiye abatuye Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni mu gihe muri iki gihugu bakomeje kuba hakumvikana intambara ikomeye cyane yo kuri ubu bakahumvikanye n'icyorezo kirimo guhitana abantu batari bakeye imibare itangazwa n'umuryango w'abibumbye ugaragaza ko abantu basaga 580 bamaze guhitanwa n'iyi ndwara naho abagera ku 13,000 bakaba bamaze kuyandura ibintu bikomeje kuba byatera inkeke abantu bagiye batandukanye OMS ivuga ko iyi ndwara iri kuboneka mu ntara 21 mu ntara 26 zigize igihugu cya Congo ndetse by'umwihariko ikaba igaragara mu ntara ya Equateur Maidombe ndetse n'intara ya Kinshasa indwara kandi ikabigaragaye nyuma y'amezi make y'OMS itangaje ko iyi ndwara itakiri icyorezo cyugarije isi ariko ikaba ndetse kuri ubu ngubu ikaba yaregeze no gutangaza mu kwezi kwa kane umwaka w'2022 ko iyi ndwara y'ubushita bw'ingunge iri ari ikibazo kibangamiye ubuzima bw'abatuye isi ndetse ikavuga ko kuri ubu ngubu yagiye igaragara mu bihugu bigiye bitandukanye impamvu kandi indwara irimo kwiyongera ndetse akaba ari ikibazo gikomeye kuri ubu ngubu bavuga ko ikibazo cy'amikoro make kuri ubu ngubu igihugu cya Congo gifite OMS ivuga ko nta bikorwa by'ubuzima cyangwa se nta bikorwa by'ubuzima biri muri kiriya gihugu cyangwa se ubuvuzi ndetse ikavuga ko kuri ubu ngubu abayirwaye ari nayo mpamvu bakomeje kuba bahitanwa n'iyi ndwara kundi ruhande kandi itsinda ry'abaganga bashinzwe guhangana n'iyi ndwara mu gihugu cyako bavuga ko amafaranga yo gutanga kuvuzi ku barwaye ubushita bw'ingunge yabuze bwo kuri ubu ngubu hakenewe asaga miliyari enye z'amadolari ya Amerika mu gushaka kumenya niba iki cyorezo kibasiye abaturanyi kitaba ari impungenge ku gihugu cy'u Rwanda umuyobozi ushinzwe ishami ryo kurwanya ibyorezo muri RBC Dr. Edison Rwagasore yatangaje itangazamakuru ko kuri ubu ngubu u Rwanda kuri ubu ngubu rudateye impungenge n'iriya ndwara kuko hari ingamba zafashwe kandi kuri ubu ngubu bakomeje kuba bakumira kiriya cyorezo
magambo ye akaba yavuze ati iyi ndwara uko ifata turabizi ndetse n'ibimenyetso byayo kuri ubu ngubu birazwi ndetse kuri ubu ngubu minisiteri y'ubuzima ikaba yarubatse ubushobozi ndetse ishyiraho uburyo bwo kuvura iriya ndwara ndetse agakomeza atangaza ko hari ibikoresho bigiye bitandukanye yaba mu mavuriro y'ibigo nderabuzima ndetse no mu mavuriro makuru tugeterwa abasore kandi avuga ko inzego z'ubuzima zitari maso kubera iriya ndwara gusa kuko hari n'izindi ndwara zugarije isi ndetse kuri ubu ngubu akaba atangaza ko minisiteri y'ubuzima yiteguye kuba yahangana n'icyorezo icyo ari cyo cyose cyashobora kuba cyakwibasira igihugu cy'u Rwanda maze kikaba cyabangamira imibereho y'abatuye igihugu cy'u Rwanda Dr. Gasore kandi yibukije ko iriya ndwara yandura mu nzira zigiye zitandukanye zirimo n'imibonano mpuzabitsina ndetse aboneraho abantu ndetse aboneraho gusaba abantu bagiye batandukanye kuba bakwirinda iriya ndwara ikomeje kuba yaba ikigusha muri kiriya gihugu Kuri ubu ngubu kandi umuyobozi w'umutwe wa M23 akaba yatangaje ibintu bigiye bitandukanye aho yatangaje ko kuri ubu ngubu Tshisekedi yifata nk'umwana w'igitambambuga Umuvugizi w'umutwe wa M23 Majoro Uwiringoma akaba yagaragaje ko Perezida Félix Antoine Tshisekedi nta bushobozi afite bwo kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse agaragaza ko yitwara nk'umwana w'igitambambuga Majoro Ngoma yanenze Tshisekedi asa n'ukomoza ku mvugo akomeje kugenda akoresha mu bikorwa bye byo kwiyamamaza ndetse no kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Tshisekedi mu bice bigiye bitandukanye ndetse mu bice yagiye ajyamo byose aho yagiye yamamariza yakunze kumvikana ye ikoma Perezida Paul Kagame ndetse n'u Rwanda asobanura ko ariwe nyirabayazana b'ibihugu ariwe nyirabayazana w'ibibazo byugarije igihugu cya Kongo uyu mugabo kandi amaze igihe yibasira abakandida bagenzi barangajwe imbere na Moise Katumbi avuga ko kuri ubu ngubu bashyigikiye Kagame ndetse n'u Rwanda Majoro Ngoma abinyujije ku rubuga rwe rwa gisirwahoze Twitter yagaragaje amagambo Tshisekedi yagiye atangaza ndetse kuri ubu ngubu akaba yerekana ko nta bushobozi na bucye afite bwo kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kuri ubu ngubu akavuga ko bijyanye n'uko yitwara nk'igitambambuga Magambo yagize ati mu by'ukuri Tshisekedi yitwara nk'umwana w'igitambambuga aho yavuze ko amagambo akoresha arimo kwiyamamaza adakwiye kuba ayashingiraho ndetse kuri ubu ngubu agashingira ku magambo agiye atandukanye agaragara mu kwiyamamaza ke avuga ko afite ubushobozi buke bwo kuyobora kiriya gihugu uyu musirikare yifashishije umugani wo mu rurimi rw'ikilatini akaba yavuzeho kuri ubu ngubu ndetse akibutsa Tshisekedi ko yakabaye yubahiriza ibikubiye mu masezerano yigeze kugirana na M23 ndetse akavuga ko batazigera bamuha agahenge mu gihe aya masezerano atazubahirizwa Tshisekedi kandi akaba kuri ubu ngubu ibikorwa byo kwiyamamaza bigikomeje ndetse kuri ubu ngubu Tshisekedi cyakora akaba adakozwa na rimwe ibyo kuba yashyikirana n'umutwe w'iterabwoba cyangwa se umutwe witwaje intwaro wa M23 ndetse akavuga ko atazigera agirana ibiganiro n'uyu mutwe ariko ukaba ukomeje kuba wasumbiriza igihugu cye Ni nanga kandi dusoreje amakuru yacu uyu munsi tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde ndakubutsa ko ishi HGN News ikomeje gukurikira akaba yasohokaye amakuru yizewe hano mu Rwanda